Hava ariko wowe. Jagisi, mutere sha, mutere. Wese n'ubwanyu rekera ariko kwa. Wowe narakomeje kumvugisha, naguha imineke. Cyangwa se Wowe hari undi uhetse se? Urikora se nyemetse amagi? Wowe. Urikora nyemetse amagi, urikora utabwahambira se n'ubwawe kutari bwabuntware se? Turakizwa n'imbaraga. Oya, turakizwa n'imbaraga, ntabwo byakora. Ubwiza upfa kubunguramo ko wiboneye. Ubwacu. Ubwatsi bwanjye se bubanditseho? Cyangwa ukubita. Aho kuburungira. Wowe ubwacu ikintu ukora. Ako se abantu baba Siyimbwa, siyimbwa, siyimbwa. Wowe. Siyimbwa, kajya nongeye. Jesus is Lord. Nose ubundi muri gupfa. Siyimbwa. Imbwa ni isuka. Siyimbwa, siyimbwa. Mureke ngende mbabwire ikintu kigiye kuba kiranga. Uri umugabo, urumva ufite imbaraga. Aho naza. Nawe urazifite. Njye ndazifite noneho, ariko Mbere kubereka ikintu, Ntazi. mbereke ikintu kiba. Itwerere, ariko iyi mbwa ubundi rero. Umugabo nahungura aka kaga, nyishyura inka zanjye 12. Muhave, turenda bateranyije kandi barisa, muhave. Siyimbwa. Ako wande kuyibona. Cyari Wande mureke kuyareka. ngende, ndi kubona ibicura wambaye. Wande kuyi. Reka twongere, reka twongere, mureke twongere, mureke twongere. Murwana ibindi bintu. Ibihe se? Murwana imigeri si ashanda kuzi cyangwa se imigeri ukuntu igera. Ntazi ariko, Ya migeri yaguye. Ntazi. Ya Ntazi. migeri yaguye. Ntazi. Uhita nyine mwebwe uri nkwereke umuntu we kubera kuri muremure urajya hirya. Ntagende se, ntagende. Wibuka ko kujya ku mukingo nta birimo. Umugingo. Nta birimo. Wanda kuvurukira mu maso ariko. Twagiye. Wowe. Twagiye. Ako wowe sha. Ariko amakofe nayo arimo. Atuje ariko kurinda nabi urebe ukuntu kiri kwikubita. Oya wowe. Hato wamukubita, wamukubita. Hato kumutereka. Mutereza ya migeri naguteye. No kurwana nta birimo, kurwana nta birimo, kurwana nta birimo. Oya. Oya wiregera cyane. Kurwana nta birimo. Ako sha none ko nkaza niru. Ibi ni urambanga mu rugo.